uyu mwanya rero icyatuje hano no kuhishurirwa amazina y'abahanzi batanu turi bukomezanye muri iki gikorwa ndetse batandatu turi bugombe kubwira tuti bye bye au revoir arrivederci sayonara uko bimeze kose turi yaranja tubabwire babyumve neza mumfashe bose tubahikaze abahanzi welcome back on stage please welcome back on stage the artists Cardinal Kamichi abahanzi dukorani bakwe 10 more to go Erika Senderi international hits Writer Man Urban Boys Micho the best Mukomeze muze chacha Bulldog Karibu chane Nakundi byamera Uni kamaramaka Dani Nanone Yes I Dream Boys Fireman Christopher The tena no less Amashi menshi y'urufaya n'ukuri rwose n'ukuri tubifurije amahirwe masa muri iki gikorwa tuzi yuko guhagarara imbere yanyu kuzenguruka igihugu bakora ibyo bakora bakaza kugera ahangaha noneho aho bamwe bitegura gusezererwa ntabwo ari ikintu cyoroshye na gatoya n'abantu babagaho cyane ndetse na Knowless nawe n'umuntu w'umugabo cyane n'abatindiye rero reka nsabe umunyamategeko wacu Betisa Inzoga uhagarariye PwC PricewaterhouseCoopers Rwanda azane yabahasha irimo ya mazina y'abahanzi batanu bari gukomeza inzira kugeza finale muri Primus Guma Guma Superstar icyiciro cya gatatu twamakira nyamashi Betisa Inzoga tumwakira nyamashi jaja protocol nawe igera hano urero aba bahanzi kuri 11 twarazengurukanye igihugu n'abantu basesa cyane bagira urwenya umwanya tugezemo ariko si uwo guseka ubu ngubu nta n'umwe dufite icyo dupfana reka mbanze mbaze uyu munyamategeko wacu madamu Betisa Inzoga ese iyo bahasha uzanye hano niyo irimo amazina y'abahanzi batanu bari bukomeze urugendo rwa Primus Guma Guma Superstar icyiciro cya gatatu ibahasha irimo ayo mazina uremeza nk'umunyamategeko yuko mwashingiye ku buryo aba banyamategeko aba bakemuramaka aba ba judges bacu batanze amanota ndetse n'uko abantu batoye arabyemeza mwampa yubahasha ibahasha murayibonera irafunze neza reka nyihe uyu mu protokole wacu ayimfashe mu gihe duhishurirwa amazina y'aba bahanzi batanu bari bukomeze uru rugendo ndagira ngo nshimire twongere tuhe amashyi umunyamategeko wacu Betisa Inzoga barize hakiri kare ibintu bitarahinduka
abakopezi muramenye batakopera cyacu batakopera fata neza nibonerana okay Ikicyaka nakiteguye narebye filme nyarwanda nabonye umugabo witwa Rwasa n'undi witwa Ngenzi nzi neza icyo gukora Paul Okay umuhanzi wa mbere uri gukomeza urugendo rwa Primus Guma Guma Superstar icyiciro cya gatatu paka finale ninde Misho the best! Ndashimye Imana. Wenda hari igihe nzabona icyo nshyira mama. Wenda hari igihe nzabona icyo nshyira uwo nasize. Ariko hari indirimbo ubu ngubu nshyashya ngiye gukora. Wankuye ku mushogoro unshyira kuri buleba sarade n'ibindi bindi mano urakomeye kule wankuye kule wankuye kule njye navuye kure mu imana ishimwe wow umuhanzi wa mbere turamumenye Uri ukurikireho ninde abo turi busezerere nibanze protocol uyu muhanzi yitwa Knowless wow Knowless karibu cyane yadufashije muri byinshi ndashimira abafana banjye aho muri mwese mpano y'umugisha ndashimira abanyamakuru badushyigikiye kuva rino rushanwa ryatangira Imana ibahe umugisha ndashimira Bralirwa yo itugeza ku byiza byinshi yateguye rino rushanwa kugira ngo abahanzi batere imbere Imana ibahe umugisha ndetse sinabura no gushimira abajuje badufashije mu buryo butandukanye bakaduha amanota niba twarabakoreshereje kubyihanganire ndashimira abagize Kina Music bose Imana ibahe umugisha ndashimira abantu bose imiryango itandukanye yafashije ndishimye nta kindi narenzaho murakoze wow arakoze cyane Knowless zikurikiyeho uri bukomeza urugendo rwa Primus Guma Guma Superstar icyiciro cya gatatu kugeza muri finale ninde jaja uyu mugabo asinduka nka rusake yitwa murakoze cyane kuba mushyigikiye bigeze aha ngaha ndabashimira cyane Imana ibahe umugisha ndashimira abajuje batubaye hafi bagashyiraho ubutabera muri rino rushanwa ndashimira cyane Guma Guma yose muri rusange ari EAP ari Bralirwa ndetse nubwo nabanje aho bose imbere yabo hari ubanza kurusha
yitwa Uwiteka. Munyemerere ho gatoya, ntabwo nsanzwe ndi umuririmbyi ko ndi umuraperi, ariko munyemerere ndirimbe iyi ndirimbo kubera yuko niko mbyumva muri njyewe, sibyo? Ndasaba n'abajije ntibashyireho amajwi yo kuririmba kubera yuko ntabwo ndi umuririmbyi, ndi umuraperi, ariko iyi ndirimbo ngomba kuririmba kubera yuko niryo shimwe mfite ku mutima. Uwiteka niwe mungeri wanje sinzakena, anjani iruhande rw'amazadasuma ansu. Anyobora iyo gukiranuka, naho nanyura mu gicucu cy'urupfu. Sinzatinya ari kumwe nanjye. Aleluya! Aleluya! Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha kandi muzakomeze mutube hafi. Alhamdulillah. Reka tukomeze urugendo rwacu twibaza tuti Mitchell the best ararusimbutse, Knowless ararusimbutse, Rider Man ararusimbutse. Imyanya ni itanu tumaze kumenya batatu, uwa kane ni nde Jaja? Aho wenda papa wawo yava kwizima, bitwa Dream Boys. Data ninde ijoro rihire urara, iyo chopa rinshiranye numva ntayibiro. Murakoze cyane. Ijambo tuvuga kuri uyu munsi, reka dushimire Imana wo mu ijuru. Aba kabiri, itangazamakuru ryo mu Rwanda mwadushyize muri Guma Guma, Imana ibahe umugisha. Aba gatatu, indatwa mwese Dream Boys fans, turabakunda cyane. Aba kane, Kina Music Forever. Yeah. Ndashimira cyane Bralirwa na EAP. Niba mwarebye concert twakoze uyu munsi, abantu bose baririmbye, hari ahantu muziki nyarwanda wavuye, hari n'aho ugeze, hari urwego rwa live twagezeho kubera EAP, kubera Bralirwa. Mpamya ko usibye uyu munsi wenda n'igihe kizaza n'abandi bahanzi, ni inzira nziza Bralirwa yatangije ndetse na EAP yo kuduha ikintu tuzereka abana bacu cyangwa se tuzakora iyo twajya hanze. Ikindi kandi DJ Bisoso turi kumwe. Wow! Adasi ga imyanya ingahe? Umwe gusa. Umwe rukumbi. One. Uno. Oh la la. Fireman! Fireman! Wanzi. Fire. Usigaye. Uri busangiye abanzi. Mubari bukomeza urugendo kugeza kuri finale. Ninde Jaja? Fireman! Wow! Aba bagabo bafite swaga! Itwa Urban Boys! Urban Boys! Imana bose babireba, abajaji babireba, tuzashima Imana. Ah,
arakoze Lion Mans adukuye aho umwami yakuye busyetse nabwo twari tumerewe neza kukubwira ko habura umuntu umwe swaga ziragabanuka ariko ndashima Imana ndashima abafana bacu aba super swaga bose Urban Boys tell them Swaga Boys tell them Studio yose abahanzi bose bo muri super level Imana ibaho umugisha abadufasha bose twatangiye tubona ko bishoboka ariko twari dufite ubwoba budasanzwe Imana izadushoboza Imana ibaho umugisha mwiha amasi muri abambere Ngayo nguko rero murababonye barakoze cyane reka tukomeze natwe n'uyu muhango wacu nkuko mubizi ntago tujya dupfa gusezerera abantu kwa gusa turagira ngo tubagezeho ishimwe twabateganyirije ndagira ngo say fireman fireman gira hano jaja n'ukuri kuba waragejeje ahangaha uri umuntu w'umugabo cyane mwamumera amashyi uyu mugabo witwa Fireman turi cyubwira abafana bawe murakoze cyane ndababaye cyane nk'undi muntu wese udakomeje mu irushanwa navuga ko nakoze ibishoboka byose ku ruhande rwanjye bigaragarira buri muntu wese wabibonye Imana ishimwe cyane ndashimira cyane abantu bose bamfashije kuba ngeze hano ubwo ndavuga abanyamakuru aba DJ aba promoters n'undi muntu wese ufite ahantu ahuriye n'umuziki muri rusange Imana imwishimire Nako biba byoroshye kugwa muri situation ariko n'ubundi ntago nari nzi ko nzahagera kandi Imana yarabikoze rurema bintu ndagira ngo tumufashe tubivuge rurema bintu itanga nageze muri Guma Guma naririmbye live bwari ubwa mbere narabikoze n'ibindi bizaza navuga ko iyi ngiyi ari itangiriro navuga ko iyi ngiyi ari itangiriro we still have long way to go ndabakunda cyane abantu bose bamfashije abantu bose banyeretse urukundo abafana ba Tuff Gang batwishimiye ahantu hose hatandukanye ngira ngo nta muntu utarabibonye amahoro y'Imana abe kuri mwe God bless you all and God bless Fireman one love arakoze cyane ntago byoroshye na gatoya reka twakire Dani nanone Dani nanone banze ukora kuba waragejeje aha hose uri umuntu w'umugabo cyane mumumera amashyi Dani nanone kiri cyubwira abafana yes murakoze iki navuga cya mbere inkoni yiri gihe inkoni yiri gihe nzi neza ko ikintu cyose kiba Imana ibizi impamvu yacyo kandi hari n'igihe icyo wifuza kiba kizagerwaho nandika indirimbo ya mbere ntekereza guhanga indirimbo ntabwo natekerezaga ko nshobora kugera ahangaha ntabwo natekerezaga ko nshobora kugera mu bahanzi icumi bazwi bakunzwe mu Rwanda bari mu irushanwa rikomeye mu gihugu ntabwo nakwigaya ngo mvuge ngo aho ngeze ntacyo bimaze ibintu by'agaciro kuri njyewe kandi nkomeza gushimira na buri wese ukomeza gusapotinga umuziki nyarwanda
kuba njye nka Dani ntakomeza Noresa gakomeza Urban Boys bagakomeza n'abavandimwe n'umusinyarwanda uri gutera imbere kuri njyewe nta kibazo ni byiza cyane kandi nabwira abantu ahubwo barimo hano bafite ubushobozi ko batera ikirenge mu cyavuharirwa mu cya EAP n'abandi bose bafite urukundo umusinyarwanda mu kuwuteza imbere ntabwo narangiza nashimiye ubuyobozi bwa Buharirwa ariko mbere yaho nabanje Imana of course ndashimira EAP ndashimira abanyamakuru kuba mpagaze aha ngaha ndiwe ndi Dani nanone kubera ko mwamfashije mwangize uwo ndiwe mukanora mukanshyiramo ndabakunda cyane Imana ibahe thank you urakoze nawakira ishimwe rigaragaza yuko wabaye muri irushanwa Christopher nawe ikaze hano Christopher ikintu mushobora kuba mutamuziho niko n'umuntu usetsa cyane byahatari nta muntu ubaho atazi kwigana kuba yageje hano n'ukuri n'umuntu w'umugabo tumuha amashyi mwiriwe neza nizire ko abafana banjye mutababaye kubera ko ni ngombwa ko muri competition ni ngombwa ko muri competition agomba kugira abantu bavamo ya ikindi nizeye amajwi donc ko tuzagira zose ndazizeye gusa ubutaha yabagumaguma n'ibindi byari byo byose nika ko tuzaba turi kumwe so ndashimira itangazamakuru ndashimira Kina Music Family ndashima EAP na Bralirwa gusa icyo nzi cyo nuko bavuga ngo icyo uzaba muragendana murakoze cyane murakoze cyane Bulldog nawe ikaze hano Bulldog nawe rwose ubugira kabiri ugeze muri irushanwa uri umuntu w'umugabo cyane mumumera amashyi menshi cyane gira icyo ubwira abafana jaja murakoze popularite tujya gutangira irushanwa okay mbere na mbere kwanza ndashima Imana ko nagezemo ndashima n'abafana banjye mwantoye buri gihe mwaransa neza ntabwo nyansa nabi icyo ngicyo ntibazakinziza swag agare okay tujya gutangira irushanwa cyangwa tugezemo hagati batubwira ko hazazamo aba judges gutoresha everything ikintu cyambwira batubwiye ko gifite amajwi menshi ari popularite ikintu cya kabiri batubwira ko ari imiririmbire y'umuntu ikintu cya gatatu batubwira discipline narayizanye kugeza aho nageze magingo aya narakuze mu ntandukanye na Bulldog mu bihe bya kera discipline ndayifite kwatendinga ama repetition being punctual iyo baduhamagaye ngo tujye kwitabira ibindi bintu I was every time there on time c'est dommage ko nakomeje cyangwa n'abandi muri bagenzi banjye natekerezaga ko bakomeza batakomeje ariko nibyo miririmbire bayikonseho koko harimo akabazo kuko Christopher ari umuririmbyi mwiza cyane Fireman yari afite popularite njye kugisha ukuri niyo kamere yanjye bazamore ko mvugisha ukuri mu bindi bintu bazamore Christopher miririmbire Fireman popularite Riderman event popularite Event Bulldog, popularité à The Stadium. Event à Trubavu. Niba hari ibindi byaje nyuma bakonse ntazi simbizi. Gusa ndashimira Imana, ndashimira Bralirwa, ndashimira umuryango wanjye, ndashimira abanyamakuru, Imana niyo nkuru, Allahu Akbar. Arakoze cyane Bulldog reka dukomeze n'uyu muhanzi Eric Senderi International Hit n'ukuri uri umuntu w'umugabo cyane wageze kure kandi uzajya kure gira icyo ubwira abafana jaja gira icyo ubabwira
ndabashimira uhereye irubavu kugera irusiza aho twatangiriye ndabashimira ariko ndashaka kubabwira ko Imana ishumbusha nawe yagiye izashumbusha ibindi ikindi ntago nishimye abafana banjye badukurikiye ku isi bose barababaye kuko icyizere cyose barakizi ukuri barakuzi ikindi abajaji bambabarire ngiye kuvugisha ukuri ariko mutababara kandi ndabakunda muri ababyeyi banjye kandi nishyiye mukuru wari muri uru rubyiruko ndababwiza ukuri yuko akarengane mu Rwanda ntakabaho ariko gasigaye ahantu hamwe mu muziki ababishinzwe bazagakemura ikindi aba bakomeje harimo mu by'ukuri abangaba batujajingaga bari hano ndabivuga nta mazimwe arimo ubushize nari hano muri Salaxi Award once nije wari uwa mbere ubumurikiye murusha amajwi 600 ariko Salaxi barayinyimye uyu munsi nabaye uwa mbere muri Road Show ya Nyamagabe mu wa mbere muri Road Show ya Musanze mu wa mbere muri Road Show ya Karongi bose barabizi ariko ntago wampaye umwanya ariko ndashimira abakomeje ikindi mbashimira nuko ababishinzwe judges ubutaha hazabemo kuri gusesuye ariko ntago ibyo bakurikije nari mbyujuje murabizi neza haba kuri stade muri live haba imuhanga haba Musanze naririmbye neza ariko aba bagiye harimo nakubwira izina ku muntu utandushije abantu n'abafana narimo ariko gusa burarirwa ndayishimiye n'abafana banjye mwihangane ndabizi mwatakaje byinshi mwaramerekeje ariko mwihangane Imana ishumbusha ntaho yagiye iracyahari ubutaha tuzongera ubu tugiye kwiga izo kataho zibera tuhamenye akira nawe urakoze cyane usigaye usigaye ni umugabo usetsa cyane yambwiye ati ese ko nsigaye hano njyenyine ninjye ucyegukanye yitwa Cardinal Kamichi umuntu w'umugabo cyane nawe gira icyo ubwira abafana jaja muraho yesa shimwe when I came here I had this last zone I didn't want you guys to see my emotions nothing now and I have nothing to hide natsinzwe muri kumaguma natsinzwe kubera ko sinakomeje ariko mu muziki ndacyari rutinduka n'inkubito n'umuhanzi byanyabyo sindi bikabyo murabizi sinambara ibishashagirana sinishushanya ku banyamerika umuziki wanjye ntuzazima nk'umuri w'amashara zahoraho sindi imana ariko ibyo mpanga bihuza u Rwanda rwa kera n'urw'ubu ngubu n'uruzaza sije mayiti popo nta karengane kabaye muri kumaguma no twahawe amaregle tugomba gukurikiza we performed we did well and others did better at some things we didn't tugomba kuva mu irushanwa twemye nta mpamvu yo kuvuga ibintu tutatwubahisha bitubahisha umuziki umuntu uri kuri televiziyo kano kanya ashobora kwibwira ko hari umuhanzi w'imbwe nitwibwe ni ukuvuga ngo niba ugomba kugira vocal ability everybody knows Christopher is the youngest but he was the best Knowless yakize imbaraga ze muri performance maybe she doesn't have the best vocals but she did well at something else clap for her mukomera mashi Knowless Riderman he's the most popular artist ariko I am the best writer still Mitchell the best Yes, he's the best. Futuko akoko salaxa za irmoara, nitoni. Dream boys, bara tipe na bakoboyi. Wa mashimisha. Sinzukuntu babigenza, bakagera.
Ibyo ngibyo ni bibereye aha ngaha. Mfite icyo nateguye kubabwira. Nizere ko mbyemerewe nubwo natsinzwe. Ndashimira Imana kubwo impamvu nyinshi zumvikana namwe muzi. Ndashimira Bobo wo muri AP niwe wagize umushinga wa Guma Guma. Ndashima Bralirwa kuko yawemeje. Ubutaha ariko muzongeremo amafaranga miliyoni enye ni nyinshi ku muntu ubu uvuye ahandi tuva ariko ni nkeya bitewe n'irushanwa tubamo rebamo kata nyinshi. Ndashima abantu bose banoye muri abana b'abagabo seriously mwe amashyi umuntu wanoye. Ndashima aba DJs aba producers abanyamakuru banoye nkageramo hano. Ikindi reka mbabwire ko album yanjye ya gatatu yitwa Mudakumirwa. Nari naratinye gusohora indirimbo yitwa Agatima Kanje kubera ko nayikoranye n'umwe mu bajije ubu mvuyemo bigaragaza ko abajije batibwe. Yitwa Agatima Kanje nayikoranye Kidum vubanga irasohoka. Murakoze cyane cya cya. Murakoze ni ukuri. Ngaye nguko.